kubana imana wakabyara hijejeje kwa uko itabura kana itegera ifite amakoro imiteje n'amashaza n'abasomati ndetse n'inkoko byinshi ayo nava ngo umugambi w'imana ku muntu kuko ndibuka kera bagiraga televiziyo abira kwishamba bose bakamanuka tukaza kure mu pirano ni wagiraga televiziyo none ko beranje nibaga inkoko nari ndi ngisambo nje bakavanga ngo sininjire mu nzu ntabiba karebera umupira nice kwa kara gasozi ariko urumva umugambi w'imana imana ikavati nubwo bavuze ngo ntiwinjiremo izaba yawe bisobanureza izaba yawe izaba iyanje bakaba ngo nicinje no cagaca cyatwibira inkoko cyatuzi turani hene ndafashijwe numvise umugambi nongeye gufashwa mwana Adrian umugambi utumye nongeye kuja mu mwuka nanwa gitabu kirukane kandi nari nzi no kurwana satani yampaga ibaraga byo kurwana none no kuntu njewe wagira ngo nubundi komena abadayimoni amaso ira tekenika ya kera n'umugabo munini impamvu bantinyaga si ibiro no kumfata ubundi nawe gucuba nkahita nkubita mu maso nkiruka niyo mpamvu navuze ngo na satani nzongera mu rwanya ndi kumena abadayimoni amaso tubashimira abakomeje gukurikirana ibiganiro byacu njyewe ndi Evode ndacyari mu Burera ubwo ni mu majyaruguru imbere yanjye rwose nicaye ahantu heza hari amahumbezi ndareba amazi imisozi aya mazi nayaya iki kiyaga ni Burera kirani Ruhondo yava ngo Burera na Ruhondo Burera na Ruhondo biregamiranye ese ubundi kukiba bivugira rimwe Burera na Ruhondo urabona ni nk'abantu bavutse ari impanga uko abantu bavutse ari impanga gatoya gakuru na gato ubwo gakuru ni Burera gato ni Ruhondo yego kuri Ruhondo nyango niho hari ntuza ya y'amashanyarazi ntaruka hari urugomero rw'amashanyarazi runakomeye mu iki gihugu ariko runazwe cyane ugore muri iyo misozi ndeba ndabona harimo n'ibirunga rwose kirunga cy'iwacu niko kimeze nubwo kiranka kuriya nico bitamuhabura iyo kiraka cyambara ingofero ngira ngo wabibonye ariko cyane ingofero irani ingofero abonye kiragiye ugiye ari cumweru nuko kugira ngo abantu batare umujinya wacu mu maso ariko ni no mu bintu bitamara umujinya gifite nico urabona ko camenye Evode kwageze buri yagise giseka urabona ko ingofero itangiye kuvaho itangiye kuvaho ariko ubundi kuki bakise muhabura buri muhabura sinamenya ariko navutse numva ngo ni muhabura ni kirunga gifite buri ikiyaga hejuru hari ikiyaga bita aho bita kuri some hejuru cyane ese umuntu ari hano abasha kubona muhabura gusa muhabura wayibona naho ugera iryara kandi bita gahinga hari naho hagarara ukaba wareba gahinga sabyinyo na karisimba naho hagarara ukayibona ukari ibirunga byose ni akandi karunga bita karisoke yego aha abadukurikiye mwabibonye turi kumwe na Sekazuba Sekazuba makuru ni meza turashima imana Evo hano mu majyaruguru mumeze neza mu majyaruguru tumeze neza turashima imana ni ahantu hatabura abazungu kubera abakerarugendo nubwo ca covid cari kibazanye ariko nta gituma abazungu batatugera kakizarange mubasha kubabyaza umusaruro se cyane dufite bitwinjiriza amadovide ingage buriya nk'ingage dufite hano wumva ingage za hano mu kinigi wacu hano mu majyaruguru ni ingage ziza mu ngage nziza muri Afurika turinjiza cyane niyo mpamvu wumva n'abasekazuba twaramenye foromo kuko tugira abazungu cyane arega na good morning turayizi wari wahora n'umuturage wo mu kinigi wize uri kuvuga icyongereza buriya natwe turi mu iterambere mu iki gihugu kuko umuntu w'umushitsi wese uraza mu iki gihugu ashobora kuri atageze mu majyepfo ariko mu majyaruguru akaragezeyo yaje kureba ingagi n'ibirunga n'ibirunga kandi urabona ko ibirunga byacu bitagira uburakari ngo urabona ko n'ikise kinaseka mu kanya ariko ndabona gitangiye gucya rwose kimeze neza uyu munsi wambaye nk'abakongomani ntabwo abantu bari kumenyereye muri izi sitire mu izi sitire rero abantu bari bazimenyereye niyo mpamvu wanumvise cyagiye ndi mu giterane wawe ndi kuvuga ngo foromo kongo ntabwo ari yavange nuko wari wambaye se nari nambaye ndi kositimu igiye kudoda nkangurutya uriya muntu nawe uriya mu Nigeria kugira ngo abaze ngo foromo kongo ntabwo ari yataye umutwe ntiyari yanavangiwe kuko arabona ko nambaye nk'abakongo mani niyo mpamvu yavuze ngo foromo kongo nanjye mpita musobanura kugira ngo atange itumwa ni foromo Rwanda mpita nkamusubiza cokora imana yo kabyara irengera bamwe batize amashuri menshi yita indengera ntiyambaza ikindi rwose uyu munsi wambaye neza rwose nk'abakongomani cyane iyo Yesu arega nigeze guhura n'umugabo nari nambaye ikositimu ariko ku wa mbere arambwira ngo none ugiye mu bukwe ndamubwira ntiyo Yesu aguteteka n'umubyizi turatebeza iyo Yesu abishatse n'umubyizi turatebeza niba tutaratebeye utari twamenyeye siye twamenyeye tugomba gutebeza no mu mibyizi arambaza ati twigiye mu bukwe ntiwundi
iyo yaguteye iteka utebeza mu mbyizi ukarya ifiriti utarariye utarigeze no kubona iki byinshi bigeze kubana imana wakabyara hijejeje kwa ruko itabura kana itegera ifiriti amakoro imiteje n'amashaza n'abasomati ndetse n'inkoko byinshi ako kantu nuko nubwo ntabasha kugasubiramo ukuntu kavuze ngo wayitekera ngo ifiriti amakaroni n'amashaza ifiriti amakaroni imiteje n'amashaza n'abasomati basomati ni wa muceri mwiza n'inyama y'inkoko urumva ifiriti amakaroni imiteje n'amashaza n'abasomati Aha Sekazu ninde muntu ufatira icyitegererezo mu buzima bwanjye rero icyitegererezo cy'ubuzima bwa Sekazu ampagazemo ngifatira ku bagabo babiri nakunze muri Bibiliya Evo ari umugabo bita Yefuta Yefuta ni umugabo nafatiye icyitegererezo amwe n'umugabo bita Yozefu buriya impamvu mbafata icyitegererezo nta wakuraho umugambi Imana ifite ku muntu umugambi Imana ifite ku muntu nubwo wagira uti twabasha kuwumukuraho Yefuta ni umwana wavutse ari umwana wa Maraya ariko ari mu isezerano ry'Imana Imana iravuga ngo uzaba umunyembaraga ariko abantu bo ntibabyumva kubera ko ari umwana wa Maraya umwana udafatika umwana uvukiranwa adafatika ariko Imana arizi ko umugambi wayo kuri Yefuta ari umugambi mwiza igihe kiragera bene se baramwirukana ngo ntago atazagabana nabo gakondo Yefuta abavamo aja mu gihugu kitwa Tobu niko biriya yanditse agezeyo bo bari basi ngo namara kubavamo aratagaciro ubuzima burahinduka Yefuta ava muri bene wabo ariko agenda n'umugambi w'Imana ngagezeyo bibiri tubwira neza ngageze mu gihugu cya Tobu ngakajya afata abagabo b'ingunguzi ndetse bamwe bari abapagani akabaye akabigisha ubuntu bw'Imana ngaho urugamba rwakomeraga Yefuta ajyanaga na bariya bagabo ngo barugero bagahita batsinda zambaraga z'Imana zivana na Yefuta bamwirukanye zikomeza zigendana nawe niyo mpamvu nakunze umugambi w'Imana ku muntu niyo mpamvu nakunze umugabo bita Yefuta ntigeze acika intege ngo ikobe niwo bagize bate bamwirukanye kuko aramaje kwigira icyizere k'Imana imufiteho umugambi mwiza ndibuka neza iyo usomye Bibiliya ngo bageze nyuma kugira ngo Imana yerekane umugambi bifite ku muntu abo bita abamoni batera ubwoko bwa Yefuta yavukiyemo ngo barabanesha kandi buriya bwoko ntabwo bwatsindwaga ariko Imana ibikorera kugira ngo umugambi w'Imana ifite kuri Yefuta ugaragare hari ikintu Imana ikora kugira ngo umugambi igufiteho abatawemera bagira bate bawemere umugambi w'Imana kuki ku muntu niyo mpamvu namwigiyeho ibintu bikomeye ngo bigeze nyuma ngo amaje guterwa ngo amaje kuneshwa baravanga ariko ninde muntu watuma tunesha abamoni baravase twagura ingabo zihe zatuma turwanya aba bantu ese abakomanda dufite ko bana niwe ninde muntu uzatuma tunesha abamoni ko badusuzuguye ngo muri bo bicaye bari mu nama umwe aravuga ngo umuntu watuma tunesha abamoni keretse twongeye gutumaho Yefuta akagaruka muri twe Yefuta nta rwandiko yabandikiye abasaba ngo mungarure kuko aho yageze umugambi w'Imana akomeze kugira gute gukora abana nawe umugambi w'Imana ukomeza kwiyerekana ko ari Imana avuganye n'abakiri usoro mu nda yande ya nyina nubwo ari umwana wa Maraya ariko afiteho umugambi mwiza n'iki n'Imana gutokana naho wavukiye umugambi w'Imana ukuriho aho waba waravukiye hose ntacyakura umugambi w'iki w'Imana niyo mpamvu nakunze Yefuta yarankomeje nsoma amagambo ye soma inyigisho za Yefuta nkumva Sekazuba twafasha kumvana mu mwanya wanjye uko waba umeze kose Yefuta ngo wamutuma intumwa ziramubwira ngo twifuje ko waza ukagaruka muri bene wanyu ukadufasha kurwana n'abamoni kandi bituje ku rugamba niwe uzagendura umugabo w'ingabo niwe uzagendura afande wacu Yefuta amuha n'icyizere baramubwira ngo yanuza ntaguze aba private ntanubwo zabaga prari ahubwo uzagenda witwa general kamanda w'urugamba icyizere kiragarutse uwo bari bazi ko nta cyizere yagirirwa bakimugaruriye kubera umugambi w'iki w'Imana wa wundi wari bazi ngo ntagaciro kubera umugambi Imana imufiteho wa mugambi utumye bamugirira iki icyizere Imana ibakora ku maso
ibahiyerekwa iravuga ati nubwo mwazana ibifaro nubwo mwazana 120 nubwo mwazana 14 timuzanesha keretse umugaragu wanje navuzeho ageze muri mwe buraseka zwara ngomba kugira bigasobanuka kandi byanze kuko mfitemo nk'isezerano kuko mfite umugambi hari bigomba kwanga hari henshi najye mbona imana inkoresha kagira ngo mu giterane kabona satana ashatse kukijoga ariko imana yampagurutse nafata gatuti kabona imana iraba kuko imana mwira ngo aho uzagera hose bidashoboka bizagira bite bizashoboka kugira ngo umenyere ko iryo sezerano ari ry'ukuri utavangiwe yuko ugomba ababikubwiye batavangiye yuko ugomba kugira aho nyina ho byanze bikagira bite bigashoboka yafuta ngo baramwinginga baramwinginga iyo usomye mu bacamanza igice cya 11 umurongo wa 10 nawe ngarangije arabyumva ariko babaza ikibazo aravuga ati ntaco barongye barangarukiye imana yavuze ngo nimuzabagarukiye ubwo bazagira bate bazabagarukira kubwo umugambi wanjye mafiteho ababanze bazaza bazabatabaza nimuzabatabaza yafuta amajya kugira yerekwa rifatika arangira ababaza ku munongo cyane bangariko koko ibyo mumbaza nibyo nindamukanje kajyana namwe ku rugamba uwiteka kangabiza abamoni koko nzaba umutware wanyu nitunava nzicara ku ntebe y'ubutware barangije baramusubiza bati kugira ngo umenye ko twarahiye imana yawe yo mwijuru ari iba muhamya hagati yacu na nawe nitutabikora yefuta ngaraza ajya ku rugamba arasenga senga bwira imana ati nindamuka ngiye ku rugamba nzagutura icyo nkunda no yefuta afashe wa mukobwa we akamutura uwiteka wataburutse ku rugamba uwo ni umugambi w'imana ku muntu nibyo nshaka kuvuga ngo yevodi afite umugambi we sekazuba afite umugambi wanjye bakameramani bafite imigambi yabo kuko uriya iyo aba urebye umugambi w'umuntu ntago bakavuga umuntu iyo abantu bamenya ko nzagera igihe abanyamakuru bava muri Kigali bakanshaka kubera imana bamwe bari barapunguza mu magambo niyo mpamvu nakubwira ngo ntukavuge menshi kuko ntago zikiri imbere cya mugenzi wawe ni umugambi w'imana kajya kuri Yosefu Yosefu yarotoye inzozi uko yabonaga imiba y'abakuru ibe iguye hasi umuba wa ugakomeza ugahagarara arotoye inzozi bamugirisha ariko kugera birashari ntago ryakora umugambi w'iki w'imana yari mufiteho bagera naho bajya muri bafata pure yo kumwica nje ndi kwihuta bafata pure yo kwica Yosefu ndetse muri bo barabisinya ko bagomba kumwica barangiza bakajyana amaraso bakabaga umwana w'intama cyangwa w'ihene bagafata uru bame bakajyana amaraso bakavuga ngo basanze inyamaswa yagize ite yizamuriye bagafata umwenda wambaye bakawutera amaraso kambisobanuye umwobwa buryo ariko nubwo bari bapanze ijuru naryo ryari ryarapanze umugambi ku buzima bwande bwa Yefuta bwa Yosefu ngo bakibipanga bamunaze mu rwobo biteguye kuzana ibibuye ngo bahambe umugambi uhita witambika hari ibyo tugeramo tugiye gupfa umugambi w'imana ukitambika kavuga ngo ntihaga ari kugenda aka kanya hari ako nzamukorera mumenye ko ndi imana ye nuko imana ikora ngo imana itirongere bakora ku maso ngo babone abacakara bo muri Egiputa bashakaga abantu bajyanaga kujya gukora uburetwa umugambi utuma batekereza bahindura intekerezo zo kumwica bahera ko baranga mureke tumugurishe n'ubundi hajya azagira ate azapfa apfe twariye n'iki ni note ariko mugurishe nta icaba mukamenya umugambi w'Imana umuriho uyu munsi nashatse kugira ngo tuganire ku kigano kitwa umugambi w'Imana ku muntu ejo atazagira ukwibeshaho ejo batabona ugiye muri ve witi bakava ngo byagenze bite ngo wagiye ikuzimu ngo wateye amagi oya hari umugambi w'Imana ukuriho hayo ku cyabantu ibintu kanze nkubaza ikibazo nanje nubwo uri umunyamakuru kandi nageze mu munyamakuru menye ko mfite televiziyo yitwa Sekazuba FOROMO TV nza umunyu bamenye bajye bakorana bakore subscribe harya ari kuvuga ngo ni subscribe subscribe mbira mu gifaransa niho zanye ndaka sabone cyangira ndo nabyatereza ariko sabone mukore sabone kuri Sekazuba FOROMO TV muje mukora sabone subscribe sabone sabone asante sana reka nkubaze ikibazo ku cy'abantu babona umuntu ateye imbere ari umukozi w'Imana bakavuga ngo byashobora ko yavuye kwa Satani ni ukubera iki ni ryashari
ni ishari wenda tuvuga ishari ishari byo birashoboka ishari tubigire mu cambere ariko ikindi satani yafasha abantu abahinde abereka ko ibikorwa byose bihambaye ari ugira ute ubikora satani yo no mu rusengero ntagatinyamo utazabona ugira ishari nasobanaka kanatese no kukina umurokore wumva agira mugenze oya ijambo rya ravuze ngo kabana bimana bateranaga ariko naba satani bagiraga bate bateranaga rero niyo mpamvu usanga kubuseka zuba sindi hano ubumvishe ngo nageze Kigali nafitize inyubako inzu ate oya zirambaraga si yasugusa afite nuburyo abantu bafite komande ari nyinshi ariko ntago bazi umugambi imana uri kuri sekazu buri muntu wese afite kalendari imbere ye uko izagenda ibara umwaka kalendari yawe uko izabara niba izaba ari umukene usabariza niba uwo mwaka uzaba ari umuntu uri gufasha abantu buri wese afite kalendari kandi iyo kalendari uzayinyuraho hari igihe cyo kuba mu makorosi hari n'igihe cyo kugira ahantu harambuye kuko ufite imodoka uzarebe wabonye umuhanda w'i Musanze si amakorosi gusa utwaramo se bigoye se sibyana kuvuna n'ubuzima bw'umuntu nuko buteye hari uko mu makorosi no kugira ahantu harambuye kuko nakunze kujya Tanzania bakunze kugira imihanda imeze nk'uko ukaba n'umushoferi akaba yahumiriza kamera nk'uko imodoka ikijana na Kenya nuko no muri Uganda nibihugu navuze mivuga butumwa shoferi akubita imodoka agakana umuriro nka gutya nta korosi ukaba waba uri hano muri Nyarwanda ukareba mu Musanze nta korosi uragira ute urakata n'ubuzima bw'umuntu niko bumeze wowe uri kureba ikorosi Evode arimo na Sekazuba ariko kubwa amahirwe icyakubwira ngo imbere hari ahantu harambuye Sekazuba atazavunika haleluya ariko abanyumva muri kumva muvuga ngo amena hehe hari ahantu Sekazuba azagera afate vora atamanje kurwana n'ikorosi ikorosi ryo kutabyara bazakuvuga ariko uzariva mugira ute uheke ikorosi ryo kudatera imbere iryo n'ikorosi icyama bakamenya amahirwe y'ubuzima bwawe Yosefu bamureberaga mu korosi yo kumugurisha batazi ko hari umugambi Imana imufiteho ngaragurishwa ageze kwa Farawo turi mu kigano cyitwa umugambi w'Imana ku muntu ngageze kwa Farawo wa mugambi uhita witambika imbere yande bari benshi ntago ari Yosefu gusa batwaye bari abantu bashakaga bacakara bari bashatse benshi bari bicara nk'igihumbi ariko mu kwicara babicaje bajya kubaha akazi umugambi w'Imana uhituje imbere yande ya Yosefu none na Farawo Imana imuyerekwasa mu mugambi w'Imana kuri Yosefu ahita avuga ati wowe ntuzakoresha imashini zo guhinga ntuzikorera amabuye hubwo wowe ngugize wo gukontrola ibyo mu rugo rwanje zose uwo ni umugambi w'iki w'Imana ndafashijwe numvise umugambi nongera gufashwa mwana Adriane umugambi utumye nongera kuja mu mwuka yewe data we evo nigeze kurya impungure ndi muri gereza ndi yagakombe numva nabyina nkumva amaraso avuye mu birenge ariko ntago narinzi umukanyara kugaburira ibire bita maganda ntago narinzi ko nzarya kirya umuko hari bishimba bita kirya umuko ina kirya umuko yo bigeretsa umva nabwiye umugore nyango nti wibeke kwa Evoda amafriti gabagayo kwa Evoda makaroni gari umutekere ibire bita maganda ugereke kuri kirya umukwe ariko kamerama uzabifotore banabire batagira ngo nakanwa ka Sekazuba bazareba maganda twariye eh Yesu Yesu ramuze uwo ni umugambi w'Imana no kurya maganda ni umugambi Imana Imana yarantegwe ngo uzarya maganda uzarya ibirayi kandi mama ubundi avunaga ikijumba kimwe akakitugabana ati nimuramuka shaho nuko kwa no umugambi w'Imana ku muntu ngageze kwa Farawo mu kapotifari mu kwitegereza umugambi Imana uri kwako gasore atakaga nk'umuntu uryamanye nako hari amahirwe nagira ariko mu mugambi wa Yosefu ntago imwemera kuryamana na muka Potifa itegeko nshinga ry'igihugu ryo mu ijuru ntago kimwemera ngo atandukanye umugambi Imana amuvuzeho ngashaka kubikora ashatse kubikora umwana ati oya aramuhakanira agera namufungenye mu cuba kubwo umugambi umwana musigira imyenda ariruka umugambi w'Imana maza majeje gutsinda ico gitego yewe vodi hari igihe satani abwira imana ati reba kakagabo byo kigenzera bako katagiye kubikora iyo utsinze icyo kitego ijuru uri gukubita iranga rikomeye amavuta ya Yosefu yari yongere akimara kudasambana na Mukotifari iyerekwa kamera yo ku maso ye yagize kamera ikurura ageze muri gereza buri mufunga wese aramuhanurira arotora inzozi zabo mu kurotora abamo n'abagaragu bakoraga ibwami
bagezeho umwami abuze amahoro ati nubwo nane nubwo uzanye abakonikoni bakarindwa n'abaminisitiri muri gereza hari agahungu gafite amavuto n'umugambi w'iki w'imana hari agahungu bita yosefu kamwe mwafunze karafite amavuto uramutse ukagejeje hano izi nzozi kazirotora nubwo zananiye abakonikoni nubwo abahanga abize mate fizike abize ubumenyi muntu nubwo babinaniwe ako gahungu kaje kavuga ejo hazaza oya kavuga ejo hazagira ate hazaza wandi umugambi w'iki w'Imana ku muntu umuhungu mukuze yewe data we mwene diriyane akigera ibwami atangira no kureba suva umwami yambaye kubwa amavuta atangira kureba intuza n'iterambere ry'ubukungu ry'ibwami ukuntu rizubakwa n'ukuntu abaturage batazakena mwana mukuzirotora kugira ngo muri evo kugira ngo Imana yemeze bamwe bakuvuze umugambi ntago ukora akantu gatukora ikintu kinini umugambi w'Imana iyo ujya kugira ngo ugaragare ku buzima ukora ikintu kinini ndibuka rimwe nagiye Tanzania ndi gusenga Imana bango ngiye gukora ikintu n'igihugu cy'u Rwanda bagupinze bazamenye dusenge umugore wa kanseri imyaka 12 leta akira akize Imana iramukoresha burira imodoka baraza bashima Imana no mu Rwanda naho nsengerano basuzugwe batamenye ko hari Imana ikiza wano umugambi w'Imana kumuntu ngamajije kurotora izo nzozi kubwo umugambi ntago Imana akore muri farao ngamubwira ngo genda ngo mugire gavani cyangwa mugire meya cyangwa mugire gitifu murenge cyangwa akagari cyangwa ni mugire koordinateri wa daso mu karere oya kubwo iyara kwa ryaraje riravuga ngo wowe farao ushingiye ku mavuta no kwa mugambi mugire premier ministry w'igihugu cawe kugira nyine na ba Robben bamwe bamuze ngo yapfuye bazabashe kumugeraho bamwe bamugurishije ba Robben bazamashe kumenya Imana kifite umugambi iha umuntu bazamenya Imana ya Yosefu ko yagendanye nayo nubwo bamugurisha yagendanye n'Imana ye nubwo yageze muri gereza ari kumwe n'Imana ye Imana na nyuma azarigira ite irakora wa yari ku Imana yakirakora ntazagira ugukanga ngamaje kugira premier minister inzara ibirateye itera muri bene wabaho bamugurishije bacincuro baraza bumwe akaje bamenya abo ntibamumenye kuko yari kaganga urumva iyo wagiye none se uko nari nsakira umupagana ni konse perutse kunyuri wacu ku centre y'iwacu mbona abantu barahubutse barandebye bagira nka ngurutya none umaje kurenga na abagore barava ngo oya ngo burasubwiza Yesu atanga gusabana no kwitukuza ari itukuje ntago bazi ko Yesu atukuzaga abantu umwe abo bantu ntago babize ngo oya konesko tuzaho yavuke ngo yaboye sagira neza ngo yagira ngo yamuhubwiza ameza ngo no kwitukuza kari tukuje ndihorera ntago bazi ko Yesu kura muri pubera gakarabya kabasiga kanabambika ndavuga nti ntaco Yesu yarantukuje ngo ubwo rero ngo naritukuje kandi ni Yesu niyo nakwisiga igikotoro cijana kubera Yesu nayaga uwo ni umugambi w'Imana kumuntu arabakira arabafungurira abagirira neza aba premier minister uzabure nka perezida wacu kamuvugeho yagiye hanze usigara wice si premier minister anaremesha inama atumira ba gavani n'abaminisitiri ni premier nyine asigaye kundi ni ministri w'intebe ya perezida ngo ni uzi ha ubasha hari ministri wamara ukwezi batamuvuze ariko premier minister ni utanga izina makakira perezida wa Repubulika gice ni nabo bana bica abateganye mu ntebe urumva umugambi Imana Yosefu yagizeho kugira ngo noneho ukuntu Imana yakize n'akarusho ibibazo byose farao nta nubwo abyiye haravuze tuzaje bisabara kubera ufite n'impano farao yitwa ko yewe ubwami kubera ho afite impano afite impano ikomeye ndagwaye yobora igihugu nje nzaje ndicara mpembwe ntacu niwe wari uyoboye Yosefu yarafite iyerekwa nubwo atari yarize amashuri nk'aya farao farao amashuri gagararanye ariko Yosefu yarafite iyerekwa afite n'impano y'ubwenge gusobanura ubukungu niyo mpamvu namaje kwakira niyo mpamvu yakire ziriya mpunzi zaje zirimo bene se bamugurishije niyo bari kwegomba kunyuraho uwo ni umugambi w'Imana ku muntu hari ikindi wambaza se hari icyo utasobanukiwe ku mugambi w'Imana oya umugambi w'Imana nawe wumvishe yes ahubwo nawe tuvugire ku mugambi w'Imana ku buzima bwawe ubu abari bakuze 2017 uyu munsi niko bakuze abari bakuze muri za 2000 uyu munsi niko bakuze njewe nagiye kubwiriza abantu bitacankwanzi muri Uganda ndi kubwiriza nkaba n'abagabo bari kugira nka ngutyo ndashaka kuva ku mugambi w'Imana aravanga uramo ngo yuko abantu badasa ntasano
ura muntu asa nko kwa matemane kuko se kuritwa matemane atasa nko kwa matemane wa mungu adiriane wari mu rakodifensi asa nuri amuvuga butumwa ati ukuri yari kwaka kuba yarabaye na mutoya kuko urumva za kanyangaza rizarangiza igisaza ati uko karakara gasoro abona ko nabaye gasoro eh nabaye urumva yugeze muri Yesu uhinduka uhinduka cyare mu gisha nyine nkuko bibiriye bivuga urabona abanzi bibiri muri bibiri ndi kunywa kanyanga na bibiri na 1 na 2 na 2 na 2 na 3 na 2 na 4 na 2 na 5 duhuye ntiwamenye nabaye umusitari wa muri Yesu wewe nuko mbese bene urukubireba ko oya rwose rero ndashaka kuvuga umugambi w'Imana ku muntu uwarunze imico kinyejana uba mbonye dufite nk'abantu bajye basukira za buganda kera ubu mbuye nawe ntiyamenya kukaza umugambi wo kwa azubuzima bwo kwadirira nazi koko butahinduka ariko duhuye ntiyamenya hari nuzi ko ngituye ruguriya ntagazi ko ntuye hano buriya kanze nkubwire wasake ije gutanga abantu batunze amashanyarazi imbere ko biruyinze abanyanje nje yahemba kuko inzu yakira amashanyarazi kubwa bya Imana kera uyu mugabo ne wakura amashanyarazi bwa mbere mwikaritsi oyi uyu nyiri inzu niyo bakuriye amashanyarazi kera ko gahabyara Imana bavuga nyiri nzu kandi sigaye ari ya eh ubwo yabaye nanje ni kuvuga ngo wasaki je gutanga ibikombe kuvuga ngo wamugambe ije gutanga ibikombe ku bantu barame batuze bisha amashanyarazi kera ujyaza kumba igikombe eh ubu ni wanje mu rugo urumva rero ayo nandi mahirwe ayo nava ngo umugambi w'Imana ku muntu kuko ndibuka kera bagiraga televiziyo abira kwishamba bose bakamanuka tukaza kure mu pirano ni wagiraga televiziyo none no kubera nje nibaga inkoko nari ndi ngisambo nje bakaba ngo sininjire mu zuntu habiba karebera umupirano cyo kwa kara gasozi ariko urumva umugambi w'Imana imareka bati nubwo bavuze ngo ntiwinjiremo izaba yawe bisobanuye neza izaba yawe izabi yanje bakaba ngo nicinje no cagaca cyatwibira inkoko cyatuze turanihene urumva izo serikali ya dikurebera myidirisha abantu bicaye mu nzu ariko Imana ikavanga igihe kizagera mwana wanjye iyo nzu bavuga ngo ntuzi ntiwicare mu hitwe iwawe ejo bundi hariho ya champion irangije y'intuza uza abantu buzuraga muno mu wanje ninje ufite kenari hano reba icyo gitene abana b'umusozi bagabo bati turare mu pira kwa Sekazuba aho ndi bahengereza nkanga nca nanje wanje bari kuzura bakuza mu zuru mu madirisha bakagira bate bagahagara uwo ni umugambi w'Imana ku muntu ese wabaye Lokodifensi ryari kuba ugeze kutubwira ngo wabaye Lokodifensi nje na ninje nje ninjiye 99 99 nta banyirukana mu bana batoya none iko nemezwa 2022 buri amakose nakoze agera nko muri 3 nakose kose 99 kuri kose ya 2 ubwo hari nindi nasuye nagiyeho mukamira mvaho nigabiro narahageze urumva rero muri natangiye kwitwa ushinzwe umutekano banyitaka kadugukera 99 99 nabaga nuka nambara ikabutura za plane za gisirikare wahura nanje ukiruka umusirikare w'umwana naranutse ariko nanwaga itabu kiruka kandi nari nzi no kurwana satani yampaga ibaraga byo kurwana none no kuntu njewe wagira ngo nubundi kome n'abadayimoni amaso ira tekinika ya kera n'umugabo munini impamvu bantinyaga si ibiro no kumfata ubundi nawe gucuba nkahita nkubita mu maso nkiruka niyo mpamvu navuze ngo na satani nzongera mu rwanya ndi kome n'abadayimoni amaso eh niyo mpamvu bakarakana kuvuga ngo satani bakwita mu gitondo mu maso uko yimukubisa amaso umuntu buriya nubwo ikintu umuntu aba ari munini umukubise mu maso wamutanguranyije kugufata uraniruka ntakubone niyo mpamvu ncungaga na daimoni yongeye kumumena nkamena amaso nkacunga karekare nkakubitira mu mboni kugira ngo asigara akabakaba ubundi umuntu uko utari kureba ntiyagufata aba yabaye impumyi ariko umudaimoni yimukubise amaguru akuvuye akonerwa akaja kubana bawe kobera ni kajori tari hambira niba atashobye kukwirukaho kobera gusenga kwawe afata abana bakarwara abantu bahaguruke areba hari intege nke ya mu muryango wawe niyo mpamvu nshinzwe kubamena amaso niba mvuye mu rugo gusengera umuntu guhera ku bana bagasigara ubuzima nyabuzima ari bataraga yes imyitwarire muri uko defense yari meze imyitwarire nakunda akanya nkuko nabibwiye bigera naho banyirukana natasha mu discipline muri abantu bacuraga ntiwanywa akanyanga ngo kandi ucunge umutekano ari ushinzwe kuzirwanya aranyirukanye mbaho ngaho mbigisambo nkaje ndazitega forode nditirira hari cyane nabyo narabikoze nyine kugira ngo mbone ayo ndanywa ne wabara yo kunywa niba kwa evode ntarashobora gupfumura inzu sinahitaga nja mu nzira nkatega abazi ko batampagaritse mu muhereza bakampereza nuko nabaye mu bwo buzima bakwitaga agaca banyitaga agaca impamvu banyitaga agaca nari nzi kwiruka nta muntu wansigaga nari nzi kwiruka
Evo nigeze kuruka ku muntu umuvanya hano iwacu umugeza abantu bita ukanyereza ntago hazi ni milimetero 2 biratwaye igare. Bagenzi banje turiruka barananirwa baragara mameranga. Ah, ndiruka umugabo yaratwaye igare arangije kumba naravuga ati niba ari amafaranga ndayamaka kantuze ni igini riri kunyirukaho si umuntu. Arangije nanje nkubita 28. Meza arayankubita rongera yurira igare babagenzi banje ndagaruka ndavanti nanje yancitse kandi yampa amafaranga cyane. Yancitse bagiye kubona abona nijoro ndi gukunda ndi guhekenyezaga bati gaca amafaranga yakuye ko twateze tukarata naho nitwirutse kwaducitse naho ntago bazi ko gaca ko ninukaga nk'injangwe namufashe cye nuko nari meze mu bwo buzima bwo kwa Satani. Twakomeje kuvuga ku mugambi w'Imana. Ubona umugambi w'Imana niki ku muntu utabizi umugambi w'Imana niki? Umugambi w'Imana ni ikintu kihishe mu muntu wowe utareba nk'umuntu ni ikintu uvuka Imana yaravuze ngo uzaba cyo. Uwo ni umugambi Imana igufiteho kuko buri wese afite kalendari ye y'ubuzima bwe kandi iyo kalendari ifitwe n'Imana. Buriya nareba Evode ubuzima arimo ariko ntabwo nzeje Evode. Ubwo ni umugambi Imana guhisha muri Evode njewe ntagize ne ntataza nawe ubwawe Evode ntabwo ubuzi. Umugambi Imana ni ikintu kihishe mu muntu atazi. Niyo mpamvu nkunda kubwira abantu ngo buri wese ufite ubuzima uhumeka shinge ku byo Imana yankoreye ni umukandida w'ubuzima bwiza kabisa. Ni umukandida w'ubuzima bwiza. Impamvu mvuga ibyo bintu nkuko twavuze nihereyeho iyo abantu bazamenya ko bizagenda ngutya kuri njewe bari baravuga make bari baravuga bazigara icyo munyarwanda bango vuga uzigira ute uziga ariko kubera umugambo uri muri Sekazuba batari bazi bari bazi ngo Sekazuba no muri Kanyanga nuwo kurwana n'uyu n'uyu batigeze bakopera umuntu bavuze yose ntibavuga bagira bate baziga ariko kubera ko Imana itandukanye n'abantu iza kuvuguruza aho bagize bate ayo bavuze nico gituma umuntu atamenya umugambi w'Imana ku muntu umukintu kishe nawe nyirake tukimenye wakwitondera ibiha ugize ute urimo wanakomera mu rugendo ni ikintu gihishe. Umugambi w'Imana ni uwo nguwo aha. Ndashaka rero tugane ku musozo ikiganiro cyacu ariko ndashaka gusengera abantu kugira ngo babashe gusobanukirwa umugambi w'Imana ibafitiye bo bisobanukire ndetse n'abandi babasobanukirwe kuko ushobora kwisobanukirwa ariko abantu ntibagire bate ntibagusobanukirwe ugahura n'ibicantege byinshi ntuzashaka uzasazira iwanyu ubwo barakorede ngo ugeze 20 ndabizi ugeze 20 n'abanga yagumiwe yararenzwe yagize ate karize karadepoje biranze n'abantu bamenye umugambi w'Imana ko umuntu buri wese afite umugambi w'Imana ushobora kuvuga ngo ntazashaka Imana izi kazashaka afite 35 kandi akabyara hari uwo nasengeye bagera nabo bavuga ngo nje mufata agatima hari uwo neje mu ntuzabona ndaza kumufata ikiganiro azasezerana ejo bundi kuri 19 z'ukwa gatanu yavuzaga ingoma hano mu cumba c'iwanje ijwi ry'Imana rikamanukamo rikambwira ngo mubwire ko azakora ubukwe bigera naho nyine akavuga ati muho bireka twamaje guheba atandukanye n'abasore batanu none byari bigeze naho muhanurira abantu bakanoshana ngo nzamukore ikiganiro uzabibona ku ntuza wenda na video nzayikoreza uzabibona ku ntuza kuri Sekazuba FOROMO TV uzabibona kuko azatanga ubuhamya nanjye natanga ubuhamya bagera n'abandi banoshana ngo ni ukumufata agatima ngo yuko avuze ingoma mu cumba c'iwanje yuko ari umuntu ikingo yuko nyina nkunda kuko nyina yabonye Imana muri nje aho yari yarigezwe gicibwa Imana ikamugeraho imukora byinshi cishe muri nje ariko ejo bundi kuri 19 arakora mariage nta nubwo arasanga acenyege arasanga umupolisi mugabo ni umupolisi ayigisha gishara umugabo kandi mbona ngo nzaga umugabo sinza gusondeka abandi bati imyaka kari kuri hafi kugera muri za 40 ingahe none ejo bundi ninje na parewe yese avuga ati nta wundi uzambyara nanje ndangije ndiyemera burya yese ajyaga yemera mu nama y'ubukwe ejo bundi epfo navuze akantu niriya mu ruguri wawe ndavuga nzana ifoto za mbikwereke ndavuga nti oke nshingiye ku by'Imana yanyemereye nibyo avuganye n'uyu mukobwa n'ukuntu abantu bagize mu bantu mu baturage bayo kugira ngo amenye ko Imana icikora nanjye mu modoka zizakora mu bukwe nanjye nzamuha imodoka
ibiturage bitisi yaguze imodoka kandi ntago bizi ko Sekazuba maje kugira inshuti z'abafite iki imodoka none no kugira ngo Imana yemeze ikintu hamvugishe kariyo yakivugishije nakura umuntu ndi kumukinisha nakura kuri telefone wese kufite imodoka ku 19 kwa 5 wazaniza imodoka iyo umukobwa nasengeye ikazabonekamo arambwira ati mukozima mu modoka nyezo zose mfite ko ari woze senja niza ari zarafashwe ko ari wowe watumye ziza uzaza uhitemo iyo ushaka kuri ngera ravuga nti Yesu gira neza nzagera bavuga bati burya wa Yesu none wa mukobwa yanambwira ati nka pare wanje iyo modoka ari waranyemereye nje nabonye anje tuzagendamo kubwo nawe uzagendamo nkurikire bamenye nka pare wanje nabana nje bwo nzagera nzirwa muri cha vigo meze nka nguru cha cha ve witi mvuga ngo urumva nje nzatwara nyina w'umukobwa na se w'umukobwa nanje n'umugore nicari imbere na costume y'umutuku ngire nka ngurutse ariko ndagurinde nta nubwo ndaguririye ndashaka amafaranga nzagurindira bamaje kwimenya ndatuzindi nzambara kamera manu zayifate bayibone ndagurinde yesa rampindi amen aha reka wenda turimo tugana ku musozo hari umuntu mbere yuko ndunasengera abantu hari bakwifuza ko unamusengera by'umwihariko ngira ngo wamwibutsa nimero yawe ariko evo mvuze nk'akantu kameze nka gutya uri buri ya mugiye tumaranye kamvuka iki kintu natangira kugera kuri televiziyo yawe hari abantu bitegura no kuzashima Imana akabikisha ku isezerano TV maje kwakira message z'abantu bagera muri 14 narabanditse bavamo kuva twa gusaba randevu hari icima nakoze turanifuza kuzatanga ubuhamya kuri televiziyo bazasha ku isezerano TV no kuri Sekazuba FOROMO TV batanga ubwo buhamya si wabyemera cyane rwose kugira ngo mu gihe gito tumaranye umenye ko Imana iri gukora abantu batamenye ngo nukuza twabuze ico dukora bagera kuri 14 bitegura gushima iki Imana kubyo bakoreye ejo bena nimo mbwiriza mu materaniro kuri zone muri Amerika shimira kandi Imana yakoze none kuri telefone gusa tugiye gusoza mu minsi 7 nabwirije numva hafashemo abantu bagera muri 5 bashima ikintu cyari gikomeye cyari kibongamibuze mu myaka ishize bashimira umu pasteur wantumiye baravuga ngo turashimira ko ari watumiye ati twarivuje atari ko cyagiye gusengera abantu twabaye bazima ibyo binsunikira mu mavuta kurushuko nje Sekazuba na rya umuceri iyo nuvuze ngo Imana yakijije abantu ikindi cya kabiri nashimiye televiziyo isezerano harimo abantu bakiriye Yesu baratura umwe akaba ati nje nari indaya ndihanye undi akaba ati abo bantu banjanye mu mavuta yo kumva kuri televiziyo umaze iminsi iranga ibiganiro maje kwakira abantu bagera kuri 20 bihana ibyaha byabo dore abantu dukunze kuvuga ngo dusengere muduha amafaranga ariko njyewe iyo wihanye kuvuga ngo nakiriye Yesu nje nakize ibyo binjana mu mavuta kurusha ibindi byinshi reka twishimire abantu bakizwa kurusha ibindi tubona rero reka ntange nomero yanjye wowe wumva ko muka gukoze ukumva ko aka kanyu kitubona hari cyashoboka ukibona iki kiganiro arega kwizera gutangira kuri utubona iyo umaje kumva ati nimpura na Sekazuba birashoboka ibyo bintu bigira bite birashoboka reka dusengera abo bantu nubishaka ndetse azatwakura cye mu gikari nta kibazo nomero yacu ni 0 7 8 5 50 31 7 7 0 7 8 5 50 31 7 7 ku iyo nomero wabona Sekazuba wamubona ku Isezerano TV kuri Sekazuba FOROMO TV ugakora na Sabon yego uzabikore ukore na share ukane na kakazogera ushigikira amavuta ya Sekazuba ushigikira kandi n'inkunga zanyu turazikeneye kuri cano zacu Imana ibahe umugisha kandi bagire neza reka mbasengere Mana mu izina rya Yesu urera urakiranuka kuva kera witwaga Imana cyagiye abasekazo batari bakumenya wari witwa Imana n'igihe bakumenya wakomeje kwitwa Imana n'abazihane ejo uzakomeza witwa Imana abazakira ejo uzakomeza witwa Imana abo ujya gukora ibitangazo uzakomeza witwa Imana n'abo wabikora wakomeje kwitwa Imana mu gihe cyose kiri uzakomeza kwitwa Imana ishobora byose nyemera nsengera abantu badukurikiye abafite ibibazo mana bikemure abashaka agakiza ubahe kwihana bakizwe abakeneye urubyaro rubahe abakeneye urushako rubahe abakeneye amahoro rubahe ababuze amahoro kubera abana babo ubaha amahoro reka unyemerere buri wese n'ikibazo afite ugikemure nize kunyumvishe kandi kurabikora nange nabyize muri nje kandi nize ko hari ibyo ugiye gukora hari ibyo ugiye gukora aka kanya
urakoze kubikoze ku bantu bize icyo kiganiro kandi bakakizeramo ko bagiye gutabarirwamo nize kubakozeho abari muri Amerika abari Europe abari Azenazia na Ziania abari Australia abari muri Afrika yacu abari muri East Africa abari Burundi abari Kenya Tanzania Uganda abari Congo abo bose reka mana babone kuboko kwawe nyemerero bikore kandi kubikore kwiyubahisha mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo w'i Nazareti amen.